Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 15 kwezi kwa gatanu 2021. Turahimbaza abatagatifu Dionisia na Victorini, abizihiza abazina babo, tubifurije umunsi mwiza. Buri wa gatandatu kandi murabizi ko tuzirikana ku buryo bw'umwihariko umubyeyi wacu Bikira Mariya. Akomeza dusabire kandi twibuke rozari muri iki gihe kugira ngo tumwigireho inzira y'ubutungane. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa 18 umurongo 23 kugeza kuri 28. Pawulo yamaze igihe kirekire i Antiokiya, ahavuye arakomeza azenguruka karere k'Ubugarati na Furugiya ashishikaza abigishwa bose. Bavandimwe, Pawulo yakoze ingendo nyinshi z'ubutumwa. Ni umwigisha utananirwa. Hari gero ndeba ukuntu twebwe tunanirwa ukora akantu gato ukavuza induru ndapfuye birarangiye isi n'ijuru bikabimenya, ariko Pawulo yaragendaga imisozi. Birumvikana ko n'icyo gihe ingendo zitari zoroshye, abageze muri Israel mwabonye uko hameze uko hateye. Bavandimwe, Pawulo yarafite umwete mu nkuru nziza ukogeza ijambo ry'Imana. Ngaho nawe irebe, uzarebe ubunebwe tuba dufite mu byerekeranye n'iyobokamana. Umuntu akagira umwete wo gusoma message ziri kuri WhatsApp, umuntu akagira umwete wo kureba umupira, umuntu akagira umwete wo kujya muri sport, ariko byagira mu isengesho yatangira gukora ikimenyetso cy'umusaraba akaba arahunyije. Dusabe rero Imana iduhe izi mbaraga zo kugira ishyaka ry'ingoma y'ijuru. Kuko Pawulo yazengurutse ibihugu byose yamamaza Kristo. None wawe no kugira ngo ugere ku kiriziya bisaba Roho Mutagatifu, bisaba kuba wabiteguye, bisaba hari umuvandimwe urutse kunsangiza ukuntu muri iki gihe cya COVID harimo habura abakoranabushake bafasha abantu muri COVID kugira ngo bicare neza bubahiriza amabwiriza muri za kiriziya. Kandi nyamara iyo ubaza abakristu babatijwe bakomejwe usanga batagira ingano. Bavandimwe, ese wowe twebwe dukora iki muri kiriziya y'Imana? Burya kuba muri kiriziya nta murimo ufite, ujye umenya ko hari ibintu wica. Ni nko kuba mu muryango utazi ibiberamo, ni nko kuba muri famiye ukamera nk'uhacumbitse, hahandi famiye ihinduka ghetto ukaza uje kwirya kurya no kuryama ukongera ukanyira, ariko mu by'ukuri nta musanzu wawe utanga wo kubaka urwo rugo. Bavandimwe, rero dusaba Imana kugira ngo natwe tugire izi mbaraga zo kwamamaza Kristo, ariko ingoma y'Imana igere ku isi yose itangiriye kuri wowe, kandi nawe ugire icyo ukora kugira ngo Yesu amenyekane. Nuko Umuyahudi witwaga Apollo kavukire ka Alexandria agera i Efezi, akaba umuntu w'umuhanga mu byanditswe, yari yarigishijwe inzira nyagasani, akagira n'umwete mu kuvuga ibyerekeye Yesu kandi akabyigisha uko biri. Ariko ngo yarazi Yohani, yarazi batisimu ya Yohani gusa, akabyigisha uko biri.
muri iki gihe hari abantu bahindura imvugo iyo bageze mu kwigisha ijambo ry'Imana. Hari ibihugu bimwe ugeramo bati ntuzavuge abatinganyi, nubivuga tuzaguhambiriza. Ariko kandi no mu bihugu byacu hari ibintu tutakivuga. Hari abantu bajya tuganira ugasanga wenda yananiwe gukurikiza ibintu mu idini rye bamusaba, wenda yifitiye umugore wa kabiri agahita ajya gushaka idini rizamufasha gusezerana n'umugore wa kabiri. Bavandimwe, tujye tufata ijambo ry'Imana uko riri, kandi abantu bigisha ijambo ry'Imana mumenye ko dufite urubanza. Nihagira umuntu utamenya Imana kuko wavuze ibitari byo, uzabibazwa. Nihagira umuntu utamenya Imana kuko wacecetse, uzabibazwa. Nihagira umuntu utamenya Imana kuko utamweretse urumuri, uzabibazwa. Ariko ibyo birareba na buri mukristu, kuko buri mukristu wese yahawe urumuri rwa batisimu, ahabwa Roho Mutagatifu kugira ngo nawe ahinduke umuhamya. Aho kwirwa rero duca imanza, dutukana, tuganya, turira, tuvuga ibitameze neza gusa, dukwiza impuha, mureke tuve muri ibyo byose, ahubwo twamamaza ingoma ya Kristo, ingoma y'urukundo. Uyu rero batubwiye ukuntu yari umuhanga. Apolo yari umuhanga, ariko akigisha ibintu uko biri. Ariko ngo yarazi batisimwe Yohani gusa. Hari igihe abantu hari abantu beza, ariko hari ibyo batazi, kandi wenda atari n'amakosa yabo, kubera aho bavukiye, kubera se ubuzima bwabo, amateka. Ariko muvandimwe, amateka yawe yahise Imana ntiyayakurenganiriza, ariko ay'uyu munsi uyafiteho uruhare. Nuko rero atangira kuvugira mu isengero ashize amanga. Purisira na Kwira ngo bamwumve bamujyana iwabo, bamusobanurira kurushaho inzira y'Imana. Murumva ukuntu aba bavandimwe bitangira ingoma y'Imana. Babonye umuntu udasobanukiwe batireka tumujyane iwacu tumwigishe. Muri kiliziya tujya tubura abantu bigisha ijambo ry'Imana. Bati ngwino wigishize abana bazahabwa amasakramenti, ibyo sinabishobora, sinanabibonera n'umwanya. Cyangwa se ugasanga turinuba ngo muri katesheze dufite abantu b'abaturage b'injiji, nabaye Kigali wasangaga n'abantu bigisha iyobokamana atari abantu bajijutse cyane, kandi babandi biruka baparika amamodoka baraho nta kindi kintu bakora na kimwe. Beze kaminuza, njya mbwira abantu bize za kaminuza mubahehe ko mutaza kwigisha katesheze, kandi mwarangiza mukirwa muvuga ngo ijambo ry'Imana ryigishwa n'abantu batarizi, none se nyine ko aribo babonetse wowe uri hehe? Nagira ngo rero mbwire abantu bajijutse, hari abo tubana ku mbuga, hari abarangije kaminuza turi kumwe, ubwo ndabibabwiye nibahaguruke bajye kwigisha ijambo ry'Imana, be gutegereza b'abaturage badafite imirimo, be gutegereza abaturage batajijutse, ahubwo nimureke duhe Imana icyubahiro cyayo, tumenye ko yaduhaye kwiga, nimureke tuyikorere bigishoboka. Hanyuma Apolo ashatse kujya muri Akaya, abavandimwe bamutera inkunga, kandi bandikira abigishwa baho ngaho ngo bamwakire neza urukundo rwaherekezaga abakristu ba mbere. Uyu muntu agiye kwigisha inkuru nziza, reka tumutere inkunga, reka tumufashe kugira ngo atazagira ikibazo. Agezeyo rero ngo agirire akamaro abemeye babikesha ubuntu bw'Imana, kuko yatsindaga impaka abayahudi ku mugaragaro abereka mu byanditswe ko Yesu ari we Kristo. Yesu ni we Kristo, natwe tubivuge tubyamamaze, kandi tumenye ko ari Kristo mbere na mbere ukwiye kuyobora ubuzima bwanjye. Turazirikana kandi Zaburi ya 46. Imana niyo mwami w'isi yose, niharirwe icyubahiro. Ivanjiri rero turayisanga mu ivanjiri ntagatifu yanditswe na Yohani umutwa 16 umurongo wa 23b kugeza kuri 28. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se
abwira abigishwa be ati ndababwira ukuri koko nimugira icyo muzasaba data mu izina ryanjye azakibaha. Bavandimwe, muri iyi minsi tumaze iminsi twumva Yesu asa n'uvuga amagambo ya nyuma. Arimo arasezera kubigishwa be arabaha umurage. Natekereje ku kintu kitwa umurage. Yesu Kristo yaduhaye umurage. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe twakwitwaza. Ibyo yagombaga kutubwira byose yarabitubwiye. Amaze iminsi atubwira urukundo, amaze iminsi atubwira ko muri iyi si tuzageragezwa ariko ntituzatsindwa. Amaze iminsi atubwira ko azatwohereza imbaraga, amaze iminsi atubwira ko atazigera adusiga na rimwe, arimo araduha umurage w'ubuzima. Nagira ngo rero nawe nkubwire ngo ese wowe umurage wawe ni uwuhe kubawe bazagukurikira. Kuko hari igihe umuntu aba mu buzima akazabuvamo ntacyo asize. Akazabuvamo nta kintu yakoze kigaragara. Hari abavandimwe bigeze kudusetsa hari igihe ujya muri anteroma y'umuntu ukajya muri anteroma ku muntu avuga ngo uyu muntu rero ngo yakundaga abantu ngo murabizi ko yahoraga mu mupira abandi ngo murabizi ukuntu rwose yasangiraga kandi ubwo gusangira mu Kinyarwanda cyiza ni ugusinda cyangwa gusindisha abandi ugasanga mu by'ukuri bakubuze icyo bakuvugaho ndetse n'uherutse kutubwira ati ugasanga abantu bavuga ngo rwose ngo Imana imwakire ngo aruhukire mu mahoro kandi ntacyo yakoze ntabwo Imana yaha iruhuka umuntu utaragize icyo akora. Yesu Kristo rero atwigishe no gutanga umurage mwiza. Inyuma yawe uzahasiga iki? Abana babyaye cyangwa bukuriye cyangwa abo wareze cyangwa abo mukorana cyangwa inshuti zawe cyangwa umuryango wawe mugari cyangwa kiliziya yawe izakwibukira kuki igihe uzaba utagihari. Muvandimwe, ntibihagije kuba waravutse. Icy'ingenzi ni cyo uzakora muri ubu buzima. Kuko kuvuka ntibihagije no kubaho ntibihagije, ahubwo ni ukuvuga ngo kuvuka byuzuzwa no kubaho kandi ukabaho neza ukagira icyo ufasha abandi. Nyagasani rero atube hafi kandi adukomeze aduherekeze mu rugendo. Nidukunda rero Yesu tukumva ibyo yavuze. Yesu yadusezanyije ko icyo tuzasaba data cyose mu izina rye azakiduha. Ati kugeza ubu ntacyo mwigeze musaba mu izina ryanjye. Ariko noneho ni musabe muzahabwa maze ibyishimo byanyu bisendere. Bavandimwe, ndifuza rwose kwifuriza buri wese ibyishimo. Ibyishimo bisendere. Atari ibyishimo byawe ndi bimeze nk'ibigurano cyangwa se ibyishimo watiye. Oya, nyagasani ntabwo dutize ibyishimo. Nyagasani dusendereza ibyishimo. Nasendereze rero imiryango yanyu ibyishimo, nasendereze serivisi yawe ibyishimo, nasendereze umutima wawe ibyishimo, uhaguruke mu maganya, unezerwe kuko ufite nyagasani. Ati ibyo mbibabwiye mu bigereranyo, igihe kirageze noneho simbe nkibabwiza ibigereranyo, maze mbabwire neruye ibyerekeye data icyo gihe. Cyo muzasaba mu izina ryanjye simbabwiye ngo ninjye uzagira icyo mbasabira data kuko data bakundira ko mwankunze kandi mukemera ko nkomoka kuri data. Nakomotse kuri data maze nza munsi none mvuye munsi nsanga data. Muvandimwe rero ntuzigere wiheba ufite data. Yesu arabikwibwiriye data ugukunda. Birashoboka wenda ko waba wumvaga uri wenyine utakikira umubyeyi, waba wumvaga byaragucikiyeho, waba wumvaga udakwiriye gukundwa, ariko data wo mu ijuru aragukunda. Muri Yesu Kristo yagusendereje imigisha y'amoko yose. Nkwifurije rero ibyo byishimo ngo bihore bisendereye umutima wawe kandi iyo Mana igukunda igusendereza umugisha wayo. Urakabaho.
Uru.